ready? Action. Uretse gato. Aba bantu barimo gutitira gutya. Aya mafaranga barimo gupfana amafaranga menshi. Inote nyinshi utubibona. Na miliyoni bro. Mugabanze kuva kuzima. Babarira. Ariko mubwire. Aba bantu ikishoboka cyari cyose. Aje kuba bakoze divorce. Bakagurisha ibintu byo mu nzu, bakagurisha n'amazu, urumva bari kugabana nka miliyoni nka 30 zingahe cyangwa. Ariko byanze bikunze amahirwe ajya ku mugabo. Bivuze ngo uyu mugabo nitujya kuri koteyi, byanze bikunze nitubura ka miliyoni kawe nawe akanjye. Uzi kuri ikigoryi amahirwe menshi ajya ku mugore, kubera ko umugore urumva atwara na percentage y'abantu. Bro, njye ndaburanira umugabo. Ndajya ku mugore. Umugabo, umugabo niwe ufite ubushobozi bwose, niwe wayakoreye rega. Bifitwe nawe bettingira. Ahubwo se kiragi tipe kiriya hepfo bimeze bite? Kirase ndabizi. Eh ushaka gusanga ari babandi bumva ngo ni umuhamya ni gikozi cyabo iyo cyaje cyangwa umukozi wabo no wasanga ari kwishyuza amafaranga yo mu rugo ngabora ngende umva naniwe ndagaswe ingingiri urananiwe kat amen fatira no mabuje mabu nti kandi none wakumamaga nje ibintu bisobanuye ibishise amafaranga bari barangarurira gari hehe nago wabonye ngiye kuyabaza Ni wende kugabaza nyine. Ako nsaba muzima. Taba muzima. Shaho. Ni kugabaza sa muboye gutyo. Noze ubu wowe wawe wiri wangana n'ugabone. Naya guhaye ndayabona gute. Nyine bagangaruriye ndagazana none. Ni se kuri kugira ngo tugira gutumya biri ko uri kirima rimwe. Ibyo ni naho ibyo aho biri ndahaza. Ntabwo mbwira amafaranga ganyuze. Aya wazanga. You don't have to miss a job over here. No, you can't go in the house. You know, you can't go to me. I'm a frog. I'm a amafaranga bayakwije mbere yuko bakugarurira cyangwa bakugarurira bakwiba nyuma nyine no kwagasubiremo amafaranga ahumuye kamera strika nagize guca nkunda umukobwa sibyo ariko umukobwa nkundaga ni wahantu nkoraga nyine urumva n'ubu n'ubu urumva kwa bose azi cyane nakizima ariko bivugwa se cyampaye data rutameza biri Wiki uramureba ko kubona ni ikintu gifurumye neza gifite inyuma se afite no mu mimbe mumwata mucu ready yakura kuri kuri mode action niko bro uvuze ngo kiji cici kitaba ikintu uvuze mana ntago uzi byo uvuze se rero hari ibintu mana bita mana amaranga mutima y'umuntu yakuganje cyane bitewe n'amafaranga ushaka ntago byavamo yabanye tawaye genge umwe ko mu bumbi ntago asubiramo ikintu uvuze se eh ntago asubiramo ikintu uvuze yavuga we ntindira mwana eh bino mvuze mu kanya rero reka nkubwire shumi yanjye sibyo bajya baca indirimbo bitwa ngo do re mi fa sol la si do re mi fa sol la si do iyo nyajwi bahise bayiterera hejuru uri kumva bayambika pridance imbeba zibonye zifuku zirashwanyuka ziraseka ziravuga ati shiki turanga ishupu icyo gihe bayinkuye saa sita aribwo mpuye nawe kamana ya system vampire vampire nubundi neta udashije imana ikibahira wa mujinga we ngo ngo iki wa mujinga gira vuba vuba ngo iki mwana gira vuba nkubwize kuri kw'imana ngiye banyitabaye genge to the floor inyajwi ya mbere umvisha hano yagize bayiterera hejuru irangije iraseka nayo iravuga ati ibi ntago bishoboka to the flow to the west to the strong shikiripa ayiwe wa mujinga ba kat wa mujinga again nubitse ku action akarije kumbwira ni woroje kuvuga ati ngo reka nkubwire action oye reka itumumese action bakwita ndo mujinga wo eh bona nige zo mutwe burwa we ntago uri kumva imyato kukubwira amarastaman wowe wowe nyine arundi turi kumwe sangaha ko kimeze nka sitroye mwana imwe mwibwe muravuriza ngiye maniga yanjye ejo bundi bajanye maniga gatatu mwana kubira ibintu by'amaswing mana ngiye turahubira unzana izo za kabiri zawe ntago byavamo umvisha hani nyajwi hano bahise bayeterera do re mi fa sol la ti do wa mujinga ariko wa mungu rebe kanze nkwereke jawe jyoranzi jyoranzi njyewe
Action. Umva rero wa muhungu njye reka nkubwire. Hey yawe sha. Eh? Kuki kigabo ni kizima ni kirofa ni kiwerewere wajya gifite bya block sima mu mutwe sha. Urumva ukuntu ibintu murambwira wowe? Bro reka nkubwize kuri kw'Imana. Duhuye mfite umutima mwiza kuko ubu ngubu ngiye no kujya kwisengera. Uri kushona mwana shimi yanjye. Simi uvuta umutima mwiza waguriye pana rukareka kuburanga. Nge nakubwiye kandi urakomeza kunira umutima ube mwana shimi yanjye. Ndata nkwemeza shimi. Ndata nkuhinduriza nk'isuti ya bro. Uri gufata. Nge ntukaje menyera mwana. Action. Tokubaza washkwanye uvuye. Kutajya kuva hano ahubwo wende ico kibazo aho kugira ngo mbe muri kumbaza ngo ntahundi uwo muntu w'umugabo ntamugabo ntamugabo rero nagiye kureba uko nigenza muterateranya amafaranga muzane duhaye iherewe mumanze muzana gani banze yawe wezi nje nkubwiye ko narazana amafaranga imyaka si tumaze duhaha dusanzwe tuyagusaba egora kuburyo uvuga zana ako ariko nawe kivuye nk'umuntu mukuru n'agaharire n'abantu bereye nyirarume uje uravuga nyirarume guhura uravuga ko nje ni guhita ngira ntahari njuvuze Tukanye buturage na akose na marume n'sibimwe. Se namu. None mwebwe mu. Mureba se. Namwe muzana ganyo. Twega turayahorana. Wenda ni makeya. Turi ni bibiri bibiri nyine n'ubundi. Bacyo twihenzeho. Turagura iki aki? Ako ne wakwijajara bisige tumaze duhaho daha nawe zanizo sense. Ako se bitanu amafaranga nayo iki? Tugiye kugura umufuka se? Nyine duhahire rimwe kugirane nayandi yo kuza kugira kwifashisha. Cyo nana ngo amafaranga tugura ibyo bigaragara. Usashkwanye none aho twahire rimwe kandi kuburyo nejo tuzakuraho ibyo turye. Aya ngaya mukaino guhita umuntu se ntago nyama kivuze. Zana hano twahire ibyo bigaragara. Murampa ibyo bibiri nje ndi kujya ibyo bibiri bibonabaye. Akira. Akira aje kubyenda. Woye ajya kubihaha wowe nsa wagiye kare uzaba Genda hahe kandi uha ibintu byose nawe uzigukatora twabara twifatira Nguri inzobe ngo ugufite amafaranga sibyo nago ubona nago yashaka guhaha Akiraje guhaha Ninje uri kubwira Action Aso wadoya moro yacu uru dushaka iki Ariko rero mu rugo tinda kugani Che Ubusi wanyu naho baba Ubusi cyane kibazo cyukureba Ushaka mwata amafaranga ganje kandi Ana ya Pesa ngaha. Mama moro yaje. Pesa. Urashaka iki? Yemu nawe ntago wabonye. Ntago nabonye. Eh. Eh. Kameda none nje.